Ngewe amakuru noneho nanjye mfite y'ubwino. Biriya bintu by'i Burundi. Kuri Melody. Kuri Biros Melody na Tusi. Sino gushinyagura. Kuko si ikigikira umuntu ufungwa arengana. Murabizi ko mbyanga. Harimo n'agakino. Twavuze ko noneho twavuze ko gashingiye kukiza kugutwikira igitaramo gashingiye ku umuryango wavugaga ko utaza hafungiye katumenyeshe ko afungiye kuri station ya RIB ya Remera. Umuryango we uvugaga ko utaza hafungiye. Ngira ngo wenda mbere yuko kina n'iryo jwi reka tubanze wenda tubumvishe iryo muvugizi. Aha noneho turakugezaho n'ibya akeka kuba yazi. Tubumvishe iryo muvugizi abyemeza. Tariki ya 10 Nzeri uyu mwaka RIB yafashe kandi ifunga. Right, ndabasuhuje abakurikira Jaras Official TV, mbifurije kugira ibihe byiza aho muherereye, mbifurije amahoro y'Imana no gukomeza kumererwa neza. Ndi kumwe na Jean Paul Nkundineza, nawe ndamwakiriye, muhaye ikaze mu kiganiro. Wiriwe neza? Mwiriwe amakuru? Makuru ni meza. Umeze neza? Cyane. Urakeye? Urakoze? Ni icyumweru cyangwa ni nk'ibisanzwe mugani wazandirimbo. Ni ibihe byose. Onese iyi shati ntabwo uzi ko ariyo metre ntigurirwa François Nigiye. Metre kitarakemuka. Haba handi, habe kuri radio, habe kuri televiziyo. Ntabwo nzabyibagira. Ariko se uracyakagendana? Si vuze shati yanigiyemo. Iracyahara ariko. Iki ni ikimenyetso kigaragaza ko utanizwe, twe tuzi ko yacitse. Oya nigiyemo. Nka karuvati wambaye onese ko yafatiranye umugozi wa kamera nanjye kamera uzi ko yasubiye kuvuga ngo naramubwiraga ngo niga se ngo niga ngo ari guhemukira urugaga rw'abavoka ariko warabimubwiye urabwiye uti waretse ibyo urimo kuri gusebya toje siko wavuze anese ntiyayisebeje umuvandimwe ndumva Faras kubye bintu by'ubunyamugirwa ngiye nari mparira ngiye ntacyo mwambeshya ari wowe ari France Maître Faras mwembi Maître Faras ibintu byo kwigira yaka Shonga sada umeze utese ndashima Imana rero nk'ibisanzwe navuze nti hari byinshi cyane bimaze iminsi biba tutigeze tuvugaho ariko turabikusanyiriza hamwe tugerageze kubihinahina ni imbumbe ariko unambwira uko nifata hese njye boga meze gutya ukubera mbwese ngo umuntu aba yarakaye uyu muntu no mudage hello are you okay musuhuze mu kidage twumve chang are you okay yes I am Rwandan you are German I'm Rwandan too. He's a Rwandan. Okay. Okay. Thank you. Bakazagumemo. Abadage. Bachamanisha. Ubundi abantu ku cyumwe bakeneye ibintu nk'ibi. Relax. Umuntu ajya azatebye atahe ubungo. Oya ukino nabonye kimwe mu byo abafana bagusabye bavuze ko ngo wagikoresha imvugo zoroheje. Ngo ari ukuntu ewana. Ubatsa nk'umuriro. Ubaga nta kinya wa mugani wawe. Ubuse arege na Mutabazi n'indubaga. Ariko mva ngewe ndashaka ikiganiro cyaba kirimo Mutabazi Dumba hagiye yitwa Jihadi nta wundi nande nawe na Scovi nawe nanjye ashya koko rwemase rwema gahoro ari mu zabukuru uriya zaba ari mu kiruhuko cy'izabukuru impamvu Rwema na Mutabazi bashobora guhita barwanira mu kiganiro kandi Fisi ntiyagira ubwo bwenge bwo gufata iyo shusho oya nago Rwema yarwana nguriya ibimenyetso biranga ngo abafite uburwayi bwo mu mutwe ugira ngo n'ibimenyetso biranga kugaruka kwa Yesu Rwema kubaga nta kinya nawe ni bimwe mushaka sha rwose bafana banjye ariko se we twazabahurije muri Abadi nabonye abandi barahurijwe hahandi hawe bambaye iki ariko se wamugari ari ni classic dutangiye dutebye nacyo ni kimwe mu byaranze icyumweru bari classic Mutabazi yahuye n'abafana reka tubivuge neza yambaye isengeri abantu bati ntibishoboka bahuriye classic ariko n'abantu bamubwira bati wa mugabo ufite ubwenge
nawe hari n'abavuze ngo ni ikimenyetso cyiza cyo kureba abarwayi bo mu mutwe umujyi wa Kigali ufite. uriya muhuro se ni ihuriro. oya ndavuga ibyavuzwe. jya kuri Twitter ariko ntukatake Mutabazi. jya kuri Twitter ntabwo uzi ko ari umuji. jya kuri yakoze njye se ejo bundi twahuriye n'ahantu kuri cya kinyamakuru. jya kuri Twitter batumira. ariko na Rwema yaravuze ngo igipimo cyiza cyo kuzareba abarwayi umujyi wa Kigali ufite bataremezwa na Karayesi ni abantu bazitabira umuhuro wa Mutabazi. hapo nati Dewe nzajya nivugira. Ni kimwe mu byaranze icyumweru ngira ngo warabibonye ko Mutabazi yahuye n'abafana. Reka dushimire Dr. Murangira Thierry umuvugizi wa RIB. Aduhaye kimwe mu byaranze icyumweru. Aduhaye amakuru. Yampaye amakuru. Reka bivuge gutyo kuko hari amakuru menshi yavuye muri RIB iki cyumweru. Ngewe ndavuga yampaye none. Aya none aha? Ndashimira RIB. Okay. Ngiye rero impamvu mvuze gutyo nuko iki cyumweru kiri mu byumweru bya. Ariko akagahotera bera baragakunda wa. Ni sawa. Abani ni sawa. Yewe nkunda ukuntu abazungu barinda basaza bagikundana. Okay. Abani ariko nayo ni sawa. Nini nayo ni Abani. Urban Boys. Urban Hotel. Ariko abonye ko twagobetse muri RIB. Iya Divat RIB kuwa mbere uzajyane facture. Ihe? RIB wayamamaje. Ntabwo ubundi RIB yuvuze byo kwirinda ibyaha ukayigobekamo ubundi ushatse wayishyuza kuko hari ibiganiro bino bigo byitwa ngo bikomeye bya leta byishyurwa. Kugira bitambuke. Nibyo. Ariko adivati za RIB publicité campaign katarenga iminota 3 bajye bakazana tugakiremo. N'ahandi. Yahandi. Ubuse mu rukiko bakagwaye wakanga. Urukiko. Nabakabije kuko baterwa inkunga n'abaswediya. RIB se nitayagira. RIB ni ingengo y'imari kandi ni ngewe iyo nyicishirijeho ubutumwa bwayo mba nyiteye inkunga nkanjye. Urabona hari ubwo bavuga yenda nk'icyunamiyo kigiye gutangira RIB ikibutsa abantu uburyo bakwiye kwitwararika n'imvugo zidakoreshwa kariya kantu kaba ari sawa cyane ariko sina ngombwa kugacishaho mbere y'icyunamo no mu minsi isanzwe RIB bikwiye gukora twa divati tubwira abantu zimwe mu mvugo zikwiye kwirindwa mu kwirinda ibyaha. Ariko byo nibyo ko ni n'agatekerezo keza ku buryo bashobora nko gukebura abantu mbere y'icyaha cyane. Yenda suhuza Anti Karihangabo Elizabeth deputy banje Anti umunyamategeko. Okay. Yahoze ari umuntu ukora muri Minijiste. Iyo mvuze nakwivugira mama ukantira amabuye. Nivugiye Anti. None wowe Anti se kubizanya. Twavuye pfo. Wavuga Anti Gitaramo. Cyumweru ndagikunda abantu bari relax. Cyane. Iki cyumweru cyaranzwe n'ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye ngira ngo tuze kugarukaho bimwe na bimwe ariko by'umwihariko uretse kuba icyo twari tuvuze tuti Mutabazi yahuye n'abafana be kwa Rugutebya ntibyaranabaye nyine ariko ntabwo ariyo focus. Icyo nari mbivugiye nuko bahuriye muri Classic Hotel kandi ubereye umuvugizi kuko bavugaga se ari Nyamata. Uyamenya byaraje guhinduka. Ahubwo uragize umuntu wabibagiriyemo babona sare. Magisi yampamagaye ambwira ngo bamwibije. Magisi yishyuye kabiri icyuma kirayacegeta. Hariya nticyayatwaye arambwiye ati Classic baranyibye wa. Ati ndishyuye icyuma kirayacegese. Ati icyuma kirayacegese. Bari muri ya restaurant hari. Yego niko ntekereza. Okay. Jean Paul reka twanzike tuve kuri Mutabazi yahuye n'abafana be nkuko yari yabyifuje. Ariko nanjye ndamufana ko atantumiye wa. Okay. Ariko yari mu rugo rwawe. Ariko si mpaba ngiye buri munsi. Classic buri akeshi ni online. Okay. Ubu rero turi muri Urban. Abadukurikiye banabimenye ko turi muri Urban Hotel. Naho ni ahantu heza cyane ngira ngo ni hamwe mu ho wasohokera hano i Kigali ukabasha kubona amafu ijana ku ijana bitari ugutebya. Ni hotel wajyamo ukazinuka gutega taxi voiture uri umunyamahanga ukazongera kuyitega utaha cyane. Suhuze manager. Aherutse kumena amakana ariko katumusuhuze manager. Manager zamena amakana ryari bose. Ni ingaruka. Manager rwose twe turamukengurukiye. Mugani w'abarundi.
mvuze abarundi nibuka ko Brice yaje. Brice waribonye ko yatashye. Bruce Melody. Okay. Ariko undi yitwa nde? Yitwa Itayiwacu Bliss. Ka Melody n'akantu yagobetsemo. Ariko n'ubundi ubona ko utumelody ari utuntu twe. Yahise anashyira hanze akantu ka gospel ngo yahimbiye mu buroko. Aya kanego ni imitwe. Kuri abafunga se. Oya. Umva reka nkubwire. Iyo umuntu atifiteho uburenganzira. Igihe cyose abajene. Hari n'umuntu wambwiye ko ashobora kuba harabayemo n'agakino kugira ngo hashye koko. Kagatwiko. Ibaze kadatwitse. Onese ari amafaranga tusera yabonye. Hakazamo akantu ko kongeramo imibare. Yego. Ko bara nabasaza. Bari abantu n'abahanga. Bazi showbiz. Uri umusaza. Yigeze avuga ko ku rugendo rw'i Burundi haba ku kibuga n'uwagereje yavuze ariko ko biri mu mategeko ayahese bayisabe bari kumwe bayisabire negeze ajyana nawe i Burundi nawe ko yagiye kumwakira nk'abandi banyobye wanjye ngewe amakuru noneho nanjye mfite y'ubwino biriya bintu by'i Burundi kuri Melody kuri Bruce Melody na Tusi sino gushinyagura kuko si ikigikira umuntu ufungwa arengana murabizi ko mbyanga harimo n'agakino ntitwavuze ko noneho twavuze ko gashingiye ku kisa kugutwikira igitaramo gashingiye kuguhitinga cyangwa kugutwikira igitaramo ukaba ushaka kuvuga ko Bruce Melody atafunzwe akaba ariyo verisiyo uzanye okay oya Francis Paul nzi ko nawe udakunda amakuru y'ibice okay ujya userereza ari ngo uri gufata footage z'ibice nawe ntuduha amakuru y'ibice oya nduvuze ko ibyabaye byose hafi ya byose byari mu nyungu za Bruce Melody ibyabereye i Burundi yakana keza none bakoze ubukwe ni muri ubwo buryo byo nzi yamaye wowe uremera ko hari ibyo utakemuye by'uwitwa Tusi ibyo arabyemera Bruce ariko itahi wacu none se uhakara ko uretse gato nanjye amakuru ndayafite rega ntabwo uri buze kumburaya cyane wowe uremera ko hari Tusi ntiyaje mu Rwanda uremera ko hari ibyo utakoze yego ufashe private jet ufashe imodoka ziciye ubutaka ufashe umurundo w'abantu barenga 40 bacishije ubutaka ugiye muri celebration ni nka wa muntu uteka inyama atarishyura inzu akaba ari agasuzuguro kera yahitaga aza agakuraho ibati ubahita yandika iminsi 15 ndakwinginze inyama uzazitekera ahandi ibivuga atari mu nzu yanjye wowe uri guteka inyama ukabihuza gutera kese ya Melody none se Melody yajyaga kwerekana kuri yabyibura yishyuye ubundi si yajya guhaguruka akababwira tumusa giye kuza wareka nkabangabanyije kuko roracira abagabanye biriya bibiri yabimuha polisi itabigizemo uruhare tuseri kuyemera tusanze agasuzuguro rega tusase umutinde muratekereza ko yashakaga ibifaranga byinshi tuse sinkuza urabizi ntabwo nkuza tunahuye sinanakumenya ariko ntekereza ko utari umutinde oya ibyo byose mu event organizer bari umuntu uhagazeho ahubwo ngo umuyobozi wungirije wa polisi nawe no mujyama wundi iki kibazo cyo mu bihugu byo muri East Africa iyo uri umushuti w'umukoroneri urica ugakiza waba uri inshuti y'umugenerali ukica ugakiza muri Kongo ntiwashora imari udafite umukoroneri w'umujyama uriya Tuse nawe biriya bitero yagabye ni imbaraga za polisi yari afite Melody nawe abincakura ahita abishyira mu rwego rwa diplomasi ababinazemo ambasade niba byari byoroshye ambasade kuki yabijemo Fidel ibi bintu kuki mwabijemo nubwo bazi ko umuntu watashinga ambasade y'u Rwanda i Burundi yitwa Fidel oya arazwi yitwa nde Fidel uramuzi wowe namonye ari kumwe na Fata okay yewe nagiye mu biro bye okay nagiye mu biro bya Fidel uri umwe na Fata tumvura umwe na Fata oya no kamemera umunyamakuru ugomba kujya kubonana n'abayobozi okay ntacyo karagaciyemo nagira ngo nyine wenda nkubwire niba Melody kuko ari waravuze ngo uzajya mu rubanza niba Melody yaraje ntagire ikintu avuga kuri scenario y'u Burundi amafaranga ye akaba tusata yafite ngo abari kuyanywera ikiyeri hari kumbwira iki nyine nicyo kigaragaza ko ibintu bikiri mu rubanza urubanza se byari ngombwa ko bavuga ngo aramufite
iyo ufashe Melody ni nko gufata Kidumu Kigali afite igitaramo sha niyo nka yahitiza ariko no zo urumva utivuguruje ku kiganiro watanze ubushize Jean Paul waravuze uti Melody yafashwe kubera inyungu z'umukire ku giti cye uravuga uti aho ya nare ntaramenya imikino ushaka ngo bandekuye saa 2 ngo saa 3 harashya banese abarundi n'amarugo ni inzuki zese ziza gusa i Burundi hararyoshye ko hari ibitaramo icyo nshaka ko i Burundi hararyoshye umunsi kwa niba uri gushidikanya ibyo Bruce Melody yatangaje icyo wemeza cy'ukuri ni ikihe ni Melody icyo yabeshya abanyarwanda ni igiki oya nagakina kahise agatwiko kayakana na keza hagati ya Bruce Melody na Tusi sinzi yakasinzi keza uravuze ngo yari plank ibibaza atari plank bari plank ni bampe nimero ni bampe naduhe nimero donc ushobora gusanga yaramufashe yari kabimbwira Tusi ari Tusi ari Melody ikemura ibibazo mu mahoro dore ikibazo aba bahanzi barapezanya nta hantu twagiye uriya mwana akazira bugufi bakamukuraho kamera ndi gufata amakuru nkagira ngo kamera yo kumbi harya yitwa Kinyoni wowe Kinyoni kanishemirire ere n'umwana mwiza Kinyoni ugira ngo ni robo wane ko mukuru wari inshuti yanjye ko tantandukanya na country ndi mu country record na country radio urazana ibintu byo kuba irobo kwa no kuja gute kandi nikazavemo no kuja turangana cyangwa se ndamuruta oya naba kari grand frère wa Kinyoni none ni cya petit frère nuko kisaza kigira nka yakawara uravuga ngo batwiciye akazi gute abantu babonye twabafashe video ngufi ntibazabitindeho Kinyoni niwe watuvangiye ko fisi ntabwo yari positive cyane turebe ibyagenze neza byagenze neza nta mahoro ariko Kinyoni nisubira kwa no kuja azajya bari mu gikari urabyanzuye ariya natwe dufata ibyemezo okay ntacyo hari ruya rugo rurimo abahungu ibyo ni ibindi reka mve kwa Melody reka tuve kuri ibyo ibya Melody reka tubigarukiriza Tanzania besikoro wowe indeze Melody se noneho nabandi none se ntabwo twagiye kuri convention kureba umuhango wa miliyari no pujaso wari uri koroganiza icyo gikorwa ngo Jean Paul ngo buriya nibyo ni atari kabisa Batisani yarwanye na Bruce Melody yahembye akajya ariko Melody menya nawe umuforowinga uriya mwana w'i Kanombe mu Busanza menya nawe umuforowinga kabisa agira imodoka yitwa ngo iki Barabasi nawe yararikojeje ariko reka nkwereke niba na Bruce atwika ni umuhanga mu gutwika kuko inkuruzi oya zigaragara ko arizo bati press conference wari uyoboye iyo press wanatumiye no pujarimo iyo convention isi nanjye ari yantumiye ndavuga se miliyari ubundi miliyari itera umwaka bampora ikera yiserebuye arafungwa arayivuze irapfuye ngo urumva ngo si miliyari ngo ariko ngo ibintu byose ngo bizajyamo ngo ni nka miliyari sha Melody uramufite oya Melody gabanya uramufite pe mureke guca ibikuba none se ngewe none se waduhaye ubwino bwino bwishinzi simba muri showbiz ariko maze kubona ibihuha byinshi bya Melody ku buryo n'iki wagifashe nk'igihuha ariko ubundi ngo bampaye ngo miliyoni 30 ngo ndavuze ngo ndashaka n'izindi 12 zihe ahubwo ako kantu uvuze ngewe niko karurumvise bavuga ko kari agatwiko ngo miliyoni donc Melody yamaze kumva ko agomba kwishyura ayo mafaranga ngo yumva ko abantu bari bumufate nk'icyasha ahubwo atera impuhwe niko karurumvise abantu bavuga aravuga ati baduciye n'ayandi kugira abantu bavuga ati yo wa mwana disi bari kumurenganya cyangwa byose nibihuha nibyo byose twebwe hano ntabwo ari ugutwika nemeye gukurikirana urubanza rwawe i Burundi niyishyuriye nuburana nzaruzamo nzayerekana ukuri nataburana bayisaba azabitubwira kandi bayisabe ntabwo yavuga ndabizi nawe niba bavuga se ko dosiye yashyizwe nyuma yaho tuvugiye ko bayisabe imyitwarire ye ku rubanza rwa Ndimbati nge ntayishimye hahise hazamo agatotsi hagati yanjye nawe ariko n'ubundi tujuru
ntabwo metere bayisaba ari igipimo cyiza kiburanira ibyamamare. oya ni igipimo. Mu bavoka barenga 1500 oya mu byamamare 50 byafunzwe bayisabe yaburaniye bingahe? Munyari bose. Ariko Kwizera Olivier yaburaniwe n'uwitwa Safari Ibrahim. oya bagiye bahari, hari abantu bataburaniye na bayisabe. Naho mushuti wawe nawe ntabwo ari bayisabe bamuburaniye. Ninde? Wafunzwe ntibimenyekane byihorera. Wa wundi. Mutandukanyije nawe se ntabwo muzi. Nubwo yegeze aburana ariko. Ntabwo yaburanye. Byakemutse mu mahoro no mu biganiro. Okay. Ariko ibintu byo gutwika shaho utwika wirahuriraho umuriro. Ntabwo ari byo. Gute? Kuko ari ubwo bizaba ari byo abantu bagira ngo ni imitwiko. Nka gute? Uko abeshya? Ni nyumva Melody bamufashe bamufunze narababaye ariko uryo byagiye bikemuka nibyo navuze nti ibintu harimo amanyanga. Okay. Nacyo reka twe kubitindaho ntabwo ibyo byose agatwiko so bakazanye muri ambassade. Ambassade se Fideli wamenya ari ibiki? Si mushuti wawe se? Hatwa yampaye umwanya se nagiye kumubwira ko ndi Burundi ariko si inshuti yanjye. Hari mu diplomate ugira inshuti. Ejo uzajya ugasanga hagiye yunde. Okay. Ako usigaye uyobora ibiganiro utishimye. Ubu ugiye guhita ukora titire. Ndakennye. Bruce Melody. Ngo Yaka, ngo Keza, ngo Jean Paul. Sibyo bintu ni ibiki? Hindura imivuno nawe. Okay. Twagiye. Ugatambitsemo. Twagiye. Ko ari byinshira muri iki cyumweru bitunguranye, hari ahantu ngewe ntigiye bitunguye ariko kuko wowe numvise inkuru yizi kuva na mbere, ni inkuru imaze igihe kirekire ariko ngiye yarantunguye. Ngiye kumva numva ngo abitwa abo mu ahitwa Kandongo, Kangondo ya mbere na Kibiraro ya kabiri. Kangondo ya mbere, Kibiraro ya kabiri, ariko nza kumva ko ari muri Banyahe, hazwi nka Barinyahe. Ngiye kumva numva ngo gusenyerwa, ariko iyo umuntu yumvise inkuru gutyo ntabwo aba afite amakuru neza. Jean Paul wari uri kuri tele, abaturage baravuze, buri umuntu avugana agahinda ke akavuga uko atekereza. Umujyi wa Kigali nawe waravuze, nk'umunyamakuru wari uri hari wavuga ko ikibazo giteye gute, mbese duha ishusho y'ikibazo n'igisubizo kirambye ubona mu kibazo. Ndabivuga nze kuvuga na pozisiyo yanjye soze. Cyambere nuko ikibazo cya Kangondo kimaze imyaka irenga 5. Ntabwo ari gishya. Kangondo abaturage bavuga ko hashakwa n'umunyemari. Umunyemari arashaka kuhashyira ibikorwa bye byitwa biri mu nyungu rusange. Witwa Karera Denis. Ni umunyemari byo nagenda bizi. Karera Denis ahagarariye inyungu za Ghana mu Rwanda. Ni ushaka hari ni ijambo rimwe. Mwijwi ry'uwitwa Umwari Pauline Deya. Urabaza abadeya se? Basimbuye abameya. Umwari Pauline yateguje abaturage batuye Kangondo bakodesha ko bakwihapiriye vi bakagenda. Ariya maze agasigara nta muntu yakodesha, agasigaramo bene yo, ubundi bakarebana, leta ikarebana nabo bantu. Hari imiryango irenga 600 yagiye mu Busanza yemeye. Nta na kampeni yabayeho ikangurira abo baturage kutagenda muri ayo mazu. Ahubwo buri muntu atakukwe. Ndavuga iki? Abako niba ufite umutungo wa miliyoni 2, undi afite umutungo wa miliyoni 100, n'abantu bari batandukanye. Siwe warota agiye mu etaje, ariko ufite umutungo wa miliyoni 100 ntacyo wamubwira. Kuko inzu ya miliyoni 100 n'ubundi nayo ni etaje. Umwari Pauline yaratangiye ati mituweli murayifite, bati yego. Ejo heza murimo, bati turimo. Undi atari ko ejo heza hambere naho dushyira umusaya wituyobye. Rwaserere biratangiye. Havuze abaturage benshi, abenshi simbibuka amazina ariko mabavuze harimo Shikama Jean de Dieu bamaze gutabwa muri yombi, yavuze ari nimero ya 2. Aravuga ati ibintu mugiye kudukorera. Twamenye ko mwakodeje katripolari 20. Ataraga aratebya, ariko yagatebya mu mategeko
ati reka tubatize umurindi tubahe mazutu muzazisenye mu buryo bwihuse. niko yavuze. Imbere y'abayobozi twe tuzabaha mazutu izo katiripolari zidusenyere nta kibazo. Nyuma y'amasaha make aba yifashe ijwi iminota 10 aba arampaye, ahubwo ntabwo nibuka ijwi yenda imirongo migari yavuze, ariko naregwa ifata umwanya wo kuryumva. Yavuze ngo iki ko rikomeye ngo yabyibure iby'ingenzi. ni ijwi wanarimpaye ntazi ko yariguhaye personal, kuko nari nzi ko ari ryo yanazize, kuko ni ryo riri mu bintu byose. Ntabwo none yarihaye abanyamakuru benshi nanjye ndimo. Okay. Kuko tuza gukina ijwi ry'umuvugizi wa RIB nawe avuga kuri iyi kese. Reka gatoya dukine n'ijwi gato cyane nk'iminota. Oya ni gato cyane. Turakina ijwi rya rishyiremo wumve ko turifite, ariko ibirimo ubyihorere wa muntu, kuko none n'ibyarezwe. ariko byakwitwa gukwirakwiza. Ntabwo ari gukwirakwiza, kuko n'ubundi agiye kuburana n'iri jwi. Umuryango wavugaga ko utazi aho afungiye, reka tumenyeshe ko afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Remera. Umuryango we wavugaga ko utazi aho afungiye. Ngira ngo wenda mbere y'uko ukina n'iryo jwi, reka tubanze wenda tubumvishe iry'umuvugizi. Aha noneho turakugezaho n'ibyaha akeka kuba yazi. Tubumvishe iry'umuvugizi abyemeza ko noneho nawe n'ijwi rya Shikamu hiturikira naryo urarifite. Naryo ndarifite, ariko none se hoya no. Okay, ndaribumvisha ko turifite. No kuribumvisha ko turifite tout simplement. Iri ni iry'umuvugizi. Tariki ya 10 Nzeri uyu mwaka RIB yafashe kandi rahira. Oya. gukurura amacakubiri. Katuritangiza. Tariki ya 10 Nzeri uyu mwaka RIB yafashe kandi ifunga Shikama Jean de Dieu ukekwaho ibyaha bibiri, ari byo gukurura amacakubiri n'icyaha cyo gupfobya jenoside. Ibi byaha biteganywa kandi bihanwa n'ingingo y'164 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange, n'ingingo ya 6 y'itegeko ryerekeranye n'icyaha cy'ingengabitekerezo ya jenoside n'ibyaha bifitanye isano nayo. Shikama Jean de Dieu yafashwe nyuma y'uko akwirakwije amajwi ku mbuga nkoranyambaga aho yumvikanaga agereranya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 n'igikorwa cyo kwimura abantu batuye mu midugudu ya Kangoro na Kibiraro byo mu kagari ka Nyarutarama, umurenge wa Remera, mu karere ka Gasabo. Ubafungiye kuri sitasiyo ya Remera, iperereza rirakomeje mu gihe dosiye ye iri gukorwa kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha mu gihe cyagenwe n'itegeko. Ngayo nguko avuze umunota umwe. Reka Shikama yavuze iminota 9 ni myinshi ntitwayibona. Reka twumve umunota umwe wa Shikama nawe. Ntabwo turenze umunota umwe muri byinshi yavuze. Yabivuze koko. Burya kuko jenoside irategurwa. Maze imyaka 28 nigishwa kandi nsobanurirwa ibijyanye na jenoside. Cyane cyane nagiye numva nkanabwirwa nkanasobanurirwa ibijyanye na jenoside yakorewe abatutsi. Jenoside yakorewe abatutsi yatangiye kera. Itangira bafatwa nk'igice kimwe cy'Abanyarwanda. Birangira icyo gice cy'Abanyarwanda gishyizwe mu kato, cyiswe Abanyarwanda bigometse ku butegetsi, kandi cyitwa Abanyarwanda. Wabyumvishe? Ugejeje aho bakantagobetsemo. Wamwumvise? Uwo ni Shikama. Ibyo ni bike. Wamwihoreye umuntu koko. Ni muri byinshi yavuze, umva n'akandi yavuze. Ko waza kumpa akazi kenshi muri editing. Wamwihoreye ko umuntu urumva ahantu agiye kugushamo abarinye hayihuza n'ibyo bintu. Ari nabyo ashobora kuba yazize. Urumva? Ariko nyuma y'ibi nkimara kumva amagambo yavuzwe n'umuvugizi wa leta wungirije ari mu kurarinda, ayavugiye kuri radio televiziyo bita
wani cyangwa TV wani cyangwa Radio wani. Nibuka amagambo witwa Lewo Mugesera yavugiye ahitwa Ikabaya yakurikiranweho mu minsi ishize, nyahuza nayo uwo muyobozi w'umuvugizi wa leta cyane bari guverinoma simbizi, nsanga icyo Mukuru Arinde yakoze ari ikingana n'amagambo uwitwa Lewo Mugesera yavugiye ku Kabaya. Mukuru Arinde aramwirenze. uzamwiburanira Erega n'umunyamategeko, umushinjacyaha ntabwo ubizi former procureur, umuvugizi. Kamani we wanjye umva muryamenyeho rikuvuze umva jambo rikuvuze umva uramushyigikiye se umva njyewe natinya abantu bamaze kumenyera iyo mvuze ngo natinya mba nitandukanyije nabyo. Nawogopa. Ibi rero byakurikiye ubutumwa mu nama yabaye ku gicamunsi cyo kuwa gatanu cyasabaga abantu bose bakodesha hariya hantu kuhava. Ibyo dushaka kumenya urumva ijwi ryo ntawari ikintu ryose kuko ririmo ndarizi. Noneho bimwe mu n'udukurikiye wenda yumvise umujyo, ariko ribu wenda tunabivuniye mu magambo ahinahiniye. Nyuma y'ibyo yavuze ko agace kitwa Banyahe kashatswe gusenywa kubera ko kitwa Banyahe ari umwihariko, ariko kwibasirwa akabigeranya no kwibasirwa. Niko yavugaga. Nyuma y'iri jambo yahise atabwa muri yombi. Ntabwo yataye muri yombi iri jambo ritarasohoka. Iri jambo naribonye saa 4, ashobora kuba yarataye muri yombi ejo ku gicamunsi kuko kugeza mu saa 9 yari akiri kuri WhatsApp. Ntabwo yatawe mbere ya saa 10. Yataye muri yombi mbere ya saa 10. Nyumvikana ko ijwi ryasakaye. Ibaza redasakaye. Ubu bagira ararifite. Ariko imbaraga z'umurengera zishobora kuzakoreshwa mu gukemura ikibazo cya Kangondo na Kibiraro hazwi nka Banyahe, ntabwo arizo zikenewe. Igisubizo kuri wowe nk'umunyamakuru mu mboni zawe, mu mboni zanjye, umuturambye wabonye ari uwuhe? Twumve umwe mu baturage ba Kangondo bafite umutungo usaga miliyoni 100. Ego erega ni Nyarutarama man. Barimo miliyoni 100. Nose icyo barekrama ni Shikama afite umutungo wa miliyoni. Arojado. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Turi mu kiganiro live kuri Jaras Official, twari turimo kwitsa ku bimaze iminsi bivugwa mu kibazo cya bamwe mu baturage batuye Kangondo ya mbere n'iya kabiri na Kibiraro. Sinzi niba tubivuze neza. Ubundi hitwa ngo iki aho hantu? Aha hitwa Kangondo ya mbere, Kangondo ya kabiri na Kibiraro ya mbere. Bigahurizwa mu cyitwa ngo iki? Ko numva bibaye byo. Bigahurizwa mu kagari ka Nyarutarama, umurenge wa Remera, akarere ka Gasabo, umujyi wa Kigali. Harya witwa Jean de Diende wowe? Ngewe nitwa Ihora Habona Jean Dotier. Yes, uri umwe mu baturage bafite ubutaka aho hantu maze kutubwira hejuru. Ni umuturage watuye hano Kangondo mu kwezi kwa 4 2003. Kugeza ku itariki 18 z'ukwezi kwa 3 2020 umujyi wa Kigali usenyera. Ngo umaze imyaka 19 aho hantu. Yego. Twihuse, wowe umutungo urekrama wihuse ungana ufite agaciro kangana gute? Mu by'ukuri twakunze kuvuga ko twe batatubariye ahubwo batugeneye, kubera ko hano iwacu umutungo ufite agaciro nka miliyoni 100 bagiye bawa miliyoni 10-15. Wowe ubwawe yewe rero uvuga ngo umutungo wanjye bwite ndi kwishyuza umujyi wa Kigali bijyanye n'ubutaka n'ibyari byubatseho biri muri miliyoni 125. Yego. Kuri wa gatano de ya w'akarere ka Gasabo umwari Pauline
yaje habaye inama yabanjemo kwiganzamo kubakangurira mituweli n'ejo haza n'ibindi bijyanye na gahunda za leta, ariko nyuma tageti ko ari ukwibutsa abantu bakodesha aho hantu ko bashatse bakwimuka mu gihe gito kuko ejo cyangwa ejo bundi hashobora kuzasenywa. Induru zahise zivuka, hatanga ibitekerezo bitandukanye. Mu by'ukuri nk'umunyarwanda utari uhari, nk'umuntu wari uhari, wakwitsa gatoya ku byo Deya yavuze, hanyuma ukagaruka ku busabe bwanyu, hanyuma iki kiganiro ukagiha umurongo wundi tukajya mu kindi cyiciro. Murakoze. Mu by'ukuri abaturage ba Kangondo dushingiye ku gihe tumaze mu karengane, dukeneye umuyobozi utubwira amagambo y'ihumure. Ntabwo twebwe dukeneye umuyobozi uza dukanga, kubera ko kuza gukanga umuturage wa Kangondo wakomeretse abitewe n'ibikorwa byiswe ibikorwa by'inyungu rusange kandi ibikorwa bya bamwe, ni ukuvuga ngo umuturage ahita amarangamutima arazamuka. Ubwo rero byaje kurangira ibyo yavuze byose by'ejo heza, abaturage baramubwira ngo ese uravuga ejo heza niba twari twariteganyirije tukubaka dufite amazu arihira imiryango yacu iyo mitiweli, ndetse hakavamo ibidutunga, abana bacu bakiga mu mafaranga avuye mu mitungo mu mazu akodeshwa, warangiza ukavuga ko iyo mitungo yose umuntu yashatse muri iyo myaka yose uyihinduye zero, warangiza ukabwira umuntu ngo ejo heza. Ejo heza se haruta aho umuntu aba yarashatse imyaka myinshi akarunda uhinduye zero, ejo heza yamene heza. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ibiganiro byahise bihindura isura bitewe na rangaje yakoresheje abwira abaturage bamaze imyaka barakomeretse. Ni ukuvuga ngo ikibazo cyacu cyahereye ku itariki 26 z'ukwa 9 2017. Kimaze imyaka 5. Yego, kuri 26 z'ukwa 9 ubu ejo mu cyumweru gitaha ni ukuvuga tuzadutangira umwaka wa 6. Rero urumva nta muturage wemerewe kugira icyo akora ku mutungo we, ntabwo wemerewe gufata credit iyo myaka yose. Urumva umutungo yacu imeze nk'iyafatiriwe. Okay. Yego. Twihute ko turi byagaragaye nyine akimara kuvuga gutyo, byahise bizamura amarangamutima n'agahinda n'umubabaro amarangamutima. Induru ziravuga, habasaba ituze. Noneho ku giti cyawe uyu mwanya urasaba iki aho abafite aho bahuriye n'iki kibazo cya Kangondo? N'aka kanya hari ikiganiro kiri gutambuka ku bitangazamakuru bya leta kivuga kuri Kangondo. Noneho urasaba iki abantu bazumva iki kiganiro mu buryo bwawe, kuko iyo byakomeye umwe asamaye n'undi agasamaye, urasaba iki muri rusange? Nge ndasaba mu by'ukuri leta yacu ifite amategeko, ari itegeko nshinga, amategeko nshinga ni amategeko meza, n'andi mategeko ashamikiyeho nayo ni meza. Rero niba turi kwimurwa ku mpamvu z'inyungu rusange, ariko izo nyungu twajya kubona tukabona leta yitambitse hagati y'umuturage n'umushoramari, leta ikaduhisha umushoramari, ikavugana n'umushoramari ku mutungo utari uwa leta, umutungo w'umuturage, umushoramari akishyura leta, leta ntiyishyure umuturage, leta igashaka gukoresha igitugu n'agahato imbaraga z'umurengera ku mutungo w'umuturage, ndetse hakaza n'amagambo akomeye yagiye yumvikana mu bayobozi, yaba umuvugizi wa guverinoma, yaba na meya na Deya w'akarere ka Gasabo. Mu by'ukuri nge cyo nsaba, hari amategeko niyubahirizwe, kuko niba amategeko atubahirijwe, ndagira ngo mbabwire ngo nta muturage cyangwa se ngewe ntabwo nteze kuva ku izima mu gihe cyose badashashe inzobe ngo twicare turebe ngo itegeko rivuga iki. Ese ubwo nihasenywa hazakurikiraho iki, ko byanze bikunze hashobora no kuzasenywa bitari byo gusenya ni kimwe, kandi burya umutungo w'umuntu sibyo ni ubuzima bwe. Oya, yego nabyo ni ubuzima bwe bitewe n'uko waba ushatse, kuko buri wese afite uko yagiye ashaka umutungo. Ahubwo burya nyiri umutungo niwe nyiri ubutaka. Reka tuvuga ngo hatakwa nyiri
gukozwemo mu kanya uravuze ngo hari amagambo akakaye yagiye avugwa n'abayobozi mu bihe bitandukanye, amwe muri yo ni ayahe wibuka? mu bayobozi bagiye batandukanye, ndabanza mujye ku magambo kaboneka yatubwiye turi muri sare y'umurenge wa Remera. Wahoze ari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu mu myaka yashize. Yego. Yababwiye ngo iki? Ibubwe yaratubwiye ngo uyu mushinga ntabwo uganirwaho. Iki kibazo cya Kangondo twakinyujije mu nzira ya politike. Turamubwira ngo rero nyakubahwa niyo mwakirije mu nzira ya politike, twebwe tugiye kunyura mu nzira y'amategeko. Ahita azamura amarangamutima n'umujinya mwinshi, atunga urutoki, ubwo yari yiciye atureba, atunga urutoki inshuro 3 avuga ngo mugiye guhangana na leta, mugiye guhangana na leta, ngo muzagera mu mategeko mutakiri hariya. Iryo jambo umuntu yahise yibaza leta ni iki, niba twari tumenyereye ko leta ari abaturage. Uwa kabiri wumvise umuvugizi wa guverinoma ejo bundi, hari byinshi kereka nice nkagenda ntondeka ariko reka mvuge ibyejo bundi. Yego, ari mukuru arinda. Ejo bundi yaravuze ngo kuri TV1 ngo hari igihe leta yirengagiza amategeko bigakoresha irenganyobora, ngo tugiye kubasenyera, ngo tugiye guhasenya ngo ku ngufu, ngo niba batabikoze neza ngo tuzabikora ku ngufu. None ukibaza niba umuyobozi, umuvugizi wa guverinoma nyuma ya saa sita day w'akarere ka Gasabo Umwari Pauline hari ibyo yavuze nabyo ntimwumvikanaho. Kimwe mu byo yavuze wibuka ni ikihe? nawe ni amarangamutima azanye ngo mugomba kwimuka, ariko twebwe ntabwo twanze kwimuka, ahubwo nuko twebwe itegeko ryo kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange ritigeze ryubahirizwa. Kwimuka turabishaka. Uyu munsi ikibazo cya Kangondo cya bamwe mu baturage batimuwe kubera imitungo bafite batemeranya na leta ku ngurane bashaka kiri mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Habanje inzira z'ubuhuza zirananirana uyu munsi, ikibazo kiri mu rukiko. Kucyo mwavuze mubaza ko icyemezo cyo gusenya ikibazo kiri mu rukiko urukiko rutarafataho icyemezo. Yavuze ngo iki? Yahise atubwira ngo mwese mugomba kugenda, ngo igihe ngo urukiko ruzafata umwanzuro ngo bazawubahiriza. Ariko none ukibaza niba wamaze gusenyera umuntu warangiza ukamujyana muri ayo mazu yawe wubatse mutigeze mubisezerana ukayamujyanamo ku ngufu, noneho urukiko rukanzura ko ugomba kumuha amafaranga waramaze kumwambura ibyangombwa byawe, waramutuje muri erega nta nubwo ari inzu. Ndabyumva. Ubu turi kwihuta, bimeze iki kiganiro reka twitize siroga kimeze nk'imvu n'imvano, uko turi kureba turi gukubita mu nguni zose, kandi nta nubwo amarangamutima nawe urayafite n'undi arayafite. Tugiye kwivuga byatwara iminsi myinshi, ahubwo reka tuvuge ngo twemereye imbere ya kamera za Jaras mu nyungu rusange, mu nyungu z'abanyarwanda, mu nyungu z'abaturage. Niba muvuga ko nka Shikama bivugwa ko afite umutungo wa miliyoni 90, 91 tuzahareba turebe koko niba afite umutungo wa miliyoni 90, niyo mitungo yose y'abantu bakomproniza cyangwa se bagaragaje ko batajya muri ziriya nyubako leta yubakiye abaturage. Noneho umuturage nawe ashyire ku muzani avuga ati koko aba baturage barimo gushaka ka munani cyangwa se bararengana. Twe ejo bitarenze saa 5 tuzaba twasesekaye mu mudugudu wa Kangondo mu nyungu rusange mu ishusho y'itangazamakuru. Ntabwo tuzaba tuje ku giti cy'umuntu person. Reka tubemerere uwo musanzu. Murakoze cyane. Reka tubifurize amahirwe masa, twifuza ko ikibazo cya Kangondo cyazakemurwa mu mahoro. Uwo mushoramari twasorezaho n'indi ariko uhora ugaruka uvugwa mu matamata. Uwo mushoramari rega ahanga amatwi yacu agiye yumva abashoramari benshi, ariko umushinga utangira batubwiye ko umushoramari ari Denis Karera. Reka tunasoreze ufite kampani yitwa Savana Clinic. Reka tunasoreze kuri ambasada Denis Karera uhagarariye inyungu za Ghana mu Rwanda. Reka tubareho dusoreza, hanyuma ku munsi w'ejo tuzakora part 2 noneho ya field y'abaturage. Turatekereza ko tutazababura. Yego, tuzabagerageza tubashake. Dushobora no kuzabishakira. Yego. Murakoze cyane. Murakoze namwe.
unatinya nk'ako kantu uba umubwiye ni akiki agaki ngo dushobora no kuzabishakira Musa yabamenye. yatazaguha abo yateguye adushakira abo yashyizemo bya bitugukwa kirazira baze bakase ufa tuzabatungura na saa yine ivuyeho tuzagira igihe dushakiye tuzahajya turebe ayo matongo turebe izo nyubako turebe abasenyewe n'abatarasenyewe ese izo caterpillar veni bavuga zo ziri zaburasa zirahaparitse zirabura none se Kiyovu cyarisenye na Kimicanga ibyagoreshejwe hasenywa mu Kiyovu na Kimicanga ariko bo barishyuwe hari ibitagereranywa gusa niba hari umuntu ufite umutungo wa miliyoni 100 miliyoni 50 miliyoni 90 kumuhiza ibyumba bibiri ntapona atinya ndanje hajya urambaje ngo iki ngo position magaje nari nakubajije nti wowe nk'umunyamakuru ijisho ryawe wagiyeyo umujyi wa Kigali uhari usaba abaturage kwimuka abaturage bahari ibyo byose wareberagamo hagati nubwo bwose hari ushobora gutwarwa n'amarangamutima undi akavuga nawe icyo yateguye kuri wowe uhagaze donc sha kuri ngewe bari abaturage bose basigaye banze kwimuka cyambere ntabwo ari ngombwa ko umuntu wese ajya gutura mu Busanza baguha amafaranga ujye Gitarama ujye guhinga baguha amafaranga ujye Kayonza ujye korora barya kugutuza muri aya makaburimbo umenyereye kwikaratira gute ubuze ikibazo kiri muri aya mazu ya Norvege ibikorwa remezo batangiye kubyangiza bari abantu babaga mu manegeka ntibaze gukoresha amatoilette bamwe yo mu nzu do hari ibintu batazi ushobora kubaha piscine bakahita ahandi tuzongera kuvoma donc gushyira umuntu mu buzima butari ubwe ni bibi okay buriya gahunda ya nyakatsi ivaho basubijwe inyuma n'amateka cyangwa se babandi biyise bwa bundi bwa bwoko babahaga inzu bakabashyiramo umuriro bakabesitarira umva agakomeza agacana agatado ati ko mwaduhaye umuriro ko mutaduhaye ne ko bitaka baturagura atarakarakarakarakarakata urumva ngo umuhaye ibintu bitari ibye ariko tujuru ni gahunda ya leta ngiye mpagaze icyambere abari abaturage bose basigaye bose bafite ihungabana abasigaye bose abanze kwimuka abatarimutse abatarimutse kuko bavuga bati ngewe ntabwo nanze nta mafaranga nkeneye nta miliyoni 100 ngenda nta miliyoni 90 ngenda bafite ihungabana icyo banze ni ingurane kuvuga ngo urajya mu mazu mwubakiwe nguho urugero Kimicanga na Kiyovu ntibyasemwe ntabwo bubakiwe no mu rugando ntabwo bubakiwe babahaye amafaranga bagiye bababarira Kangondo uzi ko ari ibintu bya Kangondo na Kibiraro na Kangondo ya Kangondo sejya menya kubisa ni muri Barinyahe nzi Barinyahe ariko bayanze bavuze ko ari ikintu cyo kubapfobya ubwo ni nacyo kiri cyatumye uyu wafunzwe avuga ko bari gukorerwa genocide ngo yihariye yega wivuga ngo uwo ni Shikama se ntumuzi ntari muzi se Shikama se buri gihe habaye rwaserera niwe ufungwa niyo habaye urubanza baramufunga none uravuze ngo n'ubundi asanzwe ari bigeze bamufungira umwiyanduza 10 bigeze gukora hari urubanza rwigeze kuba rw'ubuhuza umujyi wa Kigali n'abo baturage yabana Shikama rwabaye bamufunze Shikama afitemo miliyoni 90 ngiye ntazo nzagira ariko urumva ko nawe ashobora kuba afite kunanizanya ntabyo nzi kuki ari ufungwa se niwe ki niwe ufite memo menshi se ari mu bafitemo menshi kandi ashirika ubwoba hajya atinya mimi natinya unaogopa ariko buriya Shikama bazumva ibye ahamwa n'ibyaha bafungwa da ngira ngo wenda ni icyo ngicyo nubwo wenda ari inkuru itari si nziza ku muryango wa Shikama si nziza ku bantu muri rusange ariko ni inkuru tujuru ni inkuru so ahubwo wenda inkuru ariko tuzajyayo amakuru meza arimo nuko tuzajyayo timu ya Jaras ahubwo icyo ninavugaga urumva amahire nabonye ikintu kijyanye n'ubucucike mu magereza
nacyo kiri mu bintu byanavuzwe muri kino cyumweru by the way. Hafunguwe abantu 800. si amabandi hari umuntu ufite icyaha umva ye birekurira abajura ajya bari kuyabajura n'abaki umuntu avuze ati none n'abafite ibyaha byo gukubita no gukomeretsa n'abantu ibyaha bitoya liberation conditionnelle bariya baba barekuwe iriya niko bayita ni ba fisi baba barekuwe ni abantu b'amabandi nyine barekurwa noneho abafungwa abanyabafungwa babwira ati si mwebwe bahita barabarekuye ikibazo mfite uko navuga babwira ati barabarekuye nyuma y'icyumweru muzagaruka bajye uko ukabona mu cy'umunani cyatashye hagarutsemo icyabiri oya igihe ikibazo mfite amabanda ahora arekurwa okay ntabwo ikibazo ufite ngere kurekurwa nuko nabonyemo akantu kavuga ngo barekuye by'agateganyo barekurwa by'agateganyo ubwo biba bivuze oya barekurwa ntabwo hagati aho iyo tuvuga ukata imyaka 3 urarekuwe ukarekurwa wari ukoze umwaka umwe hagati aho kongera ugakora cya cyaha cy'ububanda ya myaka 3 wari warakatiwe itararangira ya myaka waburagura yikora ikindi tegeko rivuga ko bitaba umushinjacyaha wo mu ifasi warubareniyemo ariko ntabwo bijya biba ni formalite ni formalite z'amategeko none se ubundi wenda ndabizi neza ko icyo kintu ushobora kuba wenda ugifiteho nosiyo ubaye clear neza itegeko ubundi rivuga iki donc ku kintu cyo gufungura abantu gutyo nabonye by'agateganyo nge nicyo cyane confusion by'agateganyo witaba nge nibyo ndabizi umushinjacyaha bino biba mu busanzwe uhora witaba umushinjacyaha rimwe mu kwezi kugeza igihe ushigaje kirangiye rimwe mu kwezi rimwe mu cyumweru rimwe mu kwezi icyumweru ni icya cya kinyamakuru ariko ngenzi rimwe mu kwezi oya kandi abantu bagiye buri wa gatanu mana yanjye yewe iyo umuntu arekuwe by'agateganyo ajya kwitaba yitaba umushinjacyaha itegeko siko riba ryanditse wari dusomeye niba urifite iyo ugobetsemo ngo niba ni nkaho ubushidikanya oya none ko ndi gutunguje ndabizi niho itegeko rivuga iki ku ifungurwa ry'agateganyo uwakatiwe wafunguwe by'agateganyo yego nibyo nanjye nshaka kwibaza abanza gukora uwakatiwe icyambere abanza gukora 2/3 by'igihano yari akatiye ubwo niba bivuze ngo niba ari imyaka 3 ntabwo wafungwa ku wa gatanu ngo ku wa mbere ngo habayeho liberation ngo urataha akarakare kubanza kuyikora niba ukatiye umwaka byibura abanza ukora amezi 3 oya 2/3 ubwo ahubwo ni nk'amezi 8 ukatiye amezi 12 oya ukoramo nka 3 ariko umvise 2/3 no kuvuga ngo 2/3 mu myaka 3 ni 2 ni bakagusigiramo nyine urumva nawe urabyumva ni urugero nicyo ngicyo urumva rero umwaka nawo ni nk'amezi 8 ubanza gukora ayo mezi urumva uwakatiwe icyambere bitewe n'imyaka ukatiye ubanza gukora 2/3 icya kabiri ujya kwiyereka umushinjacyaha witaba niwe bivuga ngo witaba umushinjacyaha w'ifasi yagufunze ukajya kumwiyereka byibura ni rimwe mu kwezi hano haravamo n'utundi tuntu ngo ukajya ku mudugudu ngo n'akagare waya mareke asuguye igisambo kijyayo abajura banjye iki kandi ntabwo ari gishya none se izi mbabazi baba bahawe ntabwo ari imbabazi kurekurwa by'agateganyo liberation condition umva noneho nkuzibwire bashobora kugushyira kuri list bati tuguhe liberation ubura nk'amezi 4 ukabyanga ndakora ibihano byanjye mbirangiza oya noneho icyo ndi kumva rero nonse iyi niyo liberation conditionnelle cyangwa liberation temporaire ni conditionnelle icyo ndi kubivuga nkoze traduction ntabwo nzi ko bivugwa none se abandi bariya nka bano abantu bigeze kubabarirwaho tukabimenya ba Kizito ba Ingabire bariya bo baba bahawe imbabazi n'umukuru w'igihugu bitandukanye na bino izi ni itegeko riteganywa rishyirwa mu bikorwa na minisitiri w'ubutabera ziriya ni imbabazi za bose
Okay. imbabazi za bosi Eh. ushobora ujya ubona ajyaho imbabazi abana n'abagore bakuyemo donc umugabo agira impuhwe agira umutima rero imbabazi zitandukanye na liberation conditionnelle cyakora hari icyaha ukora umushakiye agahita aguta muri yo mbuga akagusubiza muri gereza da Wari wahawe imbabazi wari warekuwe by'agateganyo muri ubu buryo muri konti bivuze iki aya mabandi yarekuwe urabafatiranye wajya kuvuga amabandi no aya mabandi yarekuwe by'agateganyo yari yarahamijwe ibyaha n'inkiko mu byumweru 2 najya kumena amazu barayafunga n'abayafunga muri systeme bazasanga atararangije ibihano babikora ubwita ugiheraho cyane imogi none se biba bimeze nk'ubundi nko kuguha umwaka usubitse nabyo ni nkabyo kuko igihano gisubitse ne kuvuga umwaka gute kumwe igihano gisubitse muri icyo muri uko gusubikirwa iyo ukozemo ikindi cyaha bahera kuri cya kintu igihano gisubitse rero tuvuge reka fatire kuri Kwizera Olivier wo Mustar akatiye umwaka usubitse yibeshya agafatirwa mu kindi cyaha wa mwaka usubitse bawushyiraho yenda yakatiwe icyaha bamukatiye imyaka 2 n'urugero hari icyaha yenda ararwanya arakubita bakamukatira imyaka 2 bahita bamuhita kuko yari afite undi mwaka usubitse iyo umwaka usubitse se washize bahera ku byaha gusubikirwa bibarana n'igihe iyo ukoze icyaha cya gihano kitararangira uranyishyura naje gusanga ibi tuvuga ari amasomo nk'urugero Kwizera niba yarakatiwe mu kwa 9 2021 ukwa 9 kukaba kwarageze nashaka agenda nk'urundi rumogi bazamuhana bakurikije iryo tegeko ry'uwo munsi ariko bamufashe muri icyo gihe barakuba cyakora mushaka akagobeka batinye ko abaperezida tuyu muntu rumogi yararumenyereye ndasaba ko bakaya yarangije cya gihano wenda maneno kwisha maneno nacyo reka tugere dusatira umusozo dusuhuze nde Kanani Jean Robert Kanani ari mu buzima busanzwe yaratashye yarekuwe n'umushinjacyaha ntiyaciye imbere y'umucamanza umushinjacyaha wo ku rw'ibanze rwa Gasabo yahise apfundikirwa urwego rw'ibanze rwa Gasabo yaramurekuye Kanani ubatamuzi wenda ni Kanani imbwa ye niyo yasuye imbwa ye yari umukarani y'Ibarura tuvuge ibiri tubisubire kuki mwasuye imbwa ntimusuri uwo yariye uwo yariye ntitwamubonye Fils akakamera imbwa ntakamere victime victime azaze muri abani tumuhaye space ariko nawe yagiye kuvuga ngo ntabwo azi aho Kanani ari kandi yarazi neza ko afunze hari inkuru nabonye ngo ari gusaba ubuvugizi n'ubufasha avuga ko imbwa ye yamuriye atazi aho nyirayo aherereye ko aheruka ubufasha ahawe ikimurya bw'ibihumbi 60 mada warabeshyaga Kanani yari afungiye Induba nyuma aza gucumbikirwa kuri sitasiyo RIB ya Kimironko kandi wari ubizi yagiye kwaka ubuhuza madamu yatsize ngo birangire mu mahoro amurekure miliyoni 2 madamu ziriya miliyoni 2 abonaga Kanani azifite akomenya muri kope miliyoni 2 zikora hari n'umuntu uzaburana kwa kabiri washinje umunyamakuru miliyoni 2 ntabyo mvuze nanjye wa mumetere witwa François uciye miliyoni 2 harya ntigurirwa 2 gihe cyose nzakugarika sindi ndakugarika ariko ninkugarika ni hazabu ya miliyoni 2 nakugarika nangarika byamugora afite ibizibiti se ngenda bifite ntabwo ndi ndakugarika ariko ninkugarika miliyoni 2 uzazira se ko afite ibimenyetso ntacyo tinyuka Kanani yaratashye Kanani ari mu buzima busanzwe Jean Paul buse twasoreza hara kuri iki kintu ese iri funguro rya Kanani n'ababana 1800 ntibikweretse ko cya kintu cy'ubucucike gishobora kuba cyagabanyuka kuko Kanani atafunzwe mvuze n'aba bantu 8 Kanani n'abandi 8 aho nibafungure na Muhizi se kuko ubucucike ari bwinshi ariko Muhizi anyway ubushize wanavuze ko ngo afungiye kese
baratugorora batubwira ko atariyo oya afungiye icyaha cyo ku cy'impapuro mpimbano. afungiye icyaha cyo cy'inyandiko mpimbano zikomoka ku nzu yaguze ariko izo nyandiko mpimbano nyamara ziranahari izo nyandiko mpimbano ariko ubushize urabyibuka ko twari twibeshyemo tukavuga ngo no kubeshya umukuru w'igihugu ariko afatwa niko bavugaga icyaha ariko mu nyandiko mpimbano ahubwo hashobora kuba harimo ibyo yabeshyemo ibihe abo watanga ikirego afite ibyo yabeshye mu kirego cye mu kirego cye harimo ibinyoma ntabyo nzi urukiko nturabimuhamya kugira ngo nkoreshe penaliti kugira ngo nkoreshe penaliti kuri ino kesi ariko uba ufite ubwoba no ntabwo bafite tuzayisesengura sinyizi kuva 2012 ntabwo ari kese nshya imaze imyaka 9 imyaka ingahe 9 ndayizi nimba nyizi tuzayitsaho dushingiye ku mategeko n'ibizaba birimo kuvugwa icyo gihe n'ibizaba birimo kuvugwa icyo gihe ya tuzayitsaho ya niyo mpamvu ya it's okay Fisi uruzungu arucetsemo don't worry araruzi ntabwo natinya jyawe rwanjye ni hapo natinya ko yakoze interview y'akazi okay yarayikoze nyine okay ni icyumweru kiranzwemo ibintu by'imanza nyinshi iki tugiyemo cyo nacyo harimo imanza nyinshi twasoje reka dusoze tujye kwitegura urugendo ejo tuzakorera Kangondo ndagushimiye abababaye bihangane abishimye bakomeze bishime nanjye nkunda abankunda abanyanga abashakana umwete barambona Fisi tumusorezeho tuvuga tuti tumunenga ajye yita ku bintu ku gihe kadusoza mushiki we naho ubundi afata ishusho ryiza tunabwire mushiki we tuti felicitation uherutse utabwa muri mu mugabo mu mago abaye icyamamara so gahunda zacu se sakagaruka zirakomeza Imana ibarinde mwese Astravista bye bye itari bye bye nyakatsi